heza we ntiyavuze yuko ari impamvu za heza biteye nyine yabonye ko ari satani wari watatse umurinzi hari nabandi bajoyinze muri kiragira gitaramo ari ne gahongayire muhanzi uretse n'ubuhanzi ari ne gahongayire afite umutima wa kimuntu yego ubona ko afite umutima rwose w'ubumuntu yego umutima ubona ko hari umuntu bumurimo abo bose tuvuga nuko ari abantu bababajwe n'igiterane yego ukabona ko ndakuba hari akatagenze neza turashimira nyine bariya bambonye turashimira bayongwe ntabwo tutavuze kuri yongwe yakoze ikintu cyiza nicyo bita ari ishyaka ry'umurimo yanze ku Imana iseba afata ubutunzi ugahita abutanga kandi butari bugaruke ubundi hari ikintu umuntu akora hari ikintu umuntu akora yamushyiga kikagoterebye kandi kuko ugira inama ngo bikore gutya ibyo byose rero kubera ko wagize birangira nyine nawe ubibuze yego hanyuma ni byinshi urumva ko ni ibintu byinshi cyane yega n'umuntu kuri iki kiganiro arumva ko harimo inama nyinshi zigiye zitandukanye ni iki wabwira nk'abantu bateguye kiriya gitaramo mu magambo makeya mu magambo make wenda nabanza nkanashimira uwateguye igiterane nyirizina ntabwo nzi ngo ni nde jesi nkamwita Aimable navuga ngo Imana imuhe umugisha kuko yakoze neza gutekereza byonyine ni iby'agaciro nkashimira ubwo ni iyo mpamvu ariko ikindi giretse kuri icyo buriya nawe ntakuriye kurebera inyungu ahantu hamwe ubwabyo kuba yahawe igihembo n'igishaka kimwe ari baringa kidafite ibigikurikiye by'amafaranga n'ibyo abantu batekereza agaciro yahawe gasumba cyane amafaranga yari guhabwa dodonko no kuba icyo kintu cyabayo nicyo kintu cy'ingenzi ni ukuvuga ngo rero yikompara agaciro k'amafaranga yego yifata amafaranga ngo ayagiranye n'agaciro yahawe wakizwe na gospel w'umuhanzi ku buryo abantu bose biga guhanga kandi bahangira muri gospel kuko impamvu tugira ni iyi yego ni nde muhanzi w'umukire wambwira waririmbiye gosipu nk'ahantu mu rwanda we byagoranye nawe kuko impamvu mbivuga nawe uretse umuntu ufite ako kamodoka yabonyeka mu mubona agendaho kandi burya si bwo bukire hari n'igihe usanga ntabwo ari umukire wawe saponsa akavuga ati mukozi w'imana ariko oya niba umuntu afite akamodoka ka miliyoni cumi n'ebyiri wenda akaba agenda muri ako kamodoka kanoza nayo uko umuntu uvuga ko imana ikwiriye kubaho akwiriye guha agaciro yandirimba ya wa muhanzi cya gikorwa wa muhanzi yagize wa muntu wazamutse n'impano aguha agaciro ya korari yaririmbye guha agaciro wa mupasiteri guha agaciro kumenya ko ibyo bintu ari ibyanyu ariko mukwiriye kubiteza imbere ntabwo kuvuga yesu ari ukumuvuga gusa mu karwa dukwiriye kumuvuga mu karwa twarebe tugashyira mu bikorwa uri kubabyumva ni ukuvuga ngo rero ntabwo dukwiriye ntitukwiriye gutekereza yesu nk'ubuntu impamvu rero imana yatangiye yesu ubuntu imbere ni ukuvanga intego ebyiri muri imwe kuvanga intego yo gushaka amafaranga no gushaka kwamamaza imana turi gushimira tuba tuganira hano nyine ni ukuganira ubu natwe dushyize umusanzu kuri gospel industry tuyishyizeho kuko abantu ntibayumve ukundi ahubwo abantu biga kuyishyigikira uba amagenwe amafaranga menshi najya afata n'imbaga ndi bukubaze n'amafaranga byinshi najya afata nk'uyu muhanzi nyine najya afata ariko njye nakwemvesitisha cyane amavuga butumwa ko ariko gace mbarizwamo kuko nzi imvune yabo yego nkabwira umuntu reka fata umwanya mbasuhuze neza nshuti bakunze ib'irembo ryera nimukomeze mugubwe neza twebwe tuba tumeze neza iyo turi kumwe na CEO wayo cyangwa se fonda wayo murumva ko ibintu biba bimeze neza njyewe nitwa Prince Nobati reka mwakire amanza dusuhuze ubundi adushyire imbere y'imana ntabwo ngiye kumubwira ngo twibwire kuko turamuzi neza ubundi tuganire uyu munsi tuje muri gospel talk
murakoze cyane yego reka dusenge ariko wenda nanibwira wenda n'abagifungura ikiganiro kano kanya umuntu ushobora kuba amuganiye akaza ari ubwambere n'abantu benshi hari umuntu wavuze ngo ntabwo undi si ambwira ati nari kukumenyuza ko uri nka perezida ari uko niko kuri nitwa Cyprien Hakizimana nk'uko bisanzwe ariyo mazina yanjye nkunda gukora uyu murimo w'ivugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kandi numva ndi fiyeri yabyo kandi dushimira Imana nyine ko nyuma y'abandi natwe yadutoranyije ikatugirira icyo cyizere rero ndagira ngo wenda dusenge mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina hanyuma tuganire Mana yacu turagushimye kuko uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera turasenze kugira ngo umuntu uwo ari we wese wumva aya magambo wumvira ijambo wumva ibiganiro tugiye kugirana umwuka wera mubeho kandi imbaraga zawe zibe kuri we duhamagaye ubwiza bwawe kugira ngo bukore icyo bugomba gukora kandi bure n'impinduka mu muntu wese ugiye kutwumva urakoze kuko uri Imana ishobora byose izina ryawe rishyirwe hejuru bana natwe bane n'umunyamakuru bane n'uburi wese n'umuntu wese udukurikiye uri ku isi yose ahabwe umugisha nawe tuyambaje mu izina rya Yesu amen amen abantu badukurikiye rero uyu munsi tugiye kuganira kuri gospel tugiye kuganira ku gisata cy'iyobokamana ari umwe mu bashumba bagenzi bawe nabonye yarakoze ikiganiro nakunze cyane cyitwa ngo baza apostle ndavuga apotre Gitwaza baza apostle uyu munsi rero kuko turi ku irembo ryera kandi uri mu bantu Imana yanyujijemo kugira igitekerezo cyo kurishinga cyangwa se kuri bamenyesha reka uyu munsi nanjye mbaze ngo baza spirit ari igitaramo mu minsi yashize cyabaye ndetse abantu twe twiteze ko ari imbatura mugabo kuko bitewe n'ibihangange byari byakitabiriye bya hano mu Rwanda yewe bakora niyo bwabaga bazana icyamamare hano muri East Africa Rose Muhando hanyuma igitaramo gisa nk'icyagenze neza ndaricaye rero ndatekereza nk'umuntu uba hafi kandi no gukurikirana ibintu by'iyobokamana byinshi bigiye bitandukanye kuko gospel industry ni ikintu kinini cyane abamo ivugabutumwa donc ibitaramo abamo ubujyanama isa n'amitima abamo ibintu byinshi cyane ndavuga rero reka nzabaganirize mbabaze ese kwanza kiriya gitaramo mwakibonye mute ubona se kuba kitaragenze neza byapfiriye ko abantu bose bakiriwe muri hangire yo kuremba kuko cyapfuye donc reka twinjirire ahangaha murakoze cyane wenda turavuga kuri iki gitaramo ariko mbere na mbere nuko icyo kuvuga gihari no gushimira abantu batekereje igitekerezo yego igitekerezo cyiza cyabayemo nuko gutekereza guhuza abantu izo ni zimwe mu mpamvu zikomeye kandi z'ingenzi rero twashimira umuntu watekereje kiriya gitaramo akakitumiramo abantu kandi bakomeye mu ruhando rwa gospel kandi ukabona ko cyatwaye n'ubushobozi rero umuntu ushobora kuvuga ngo aranenga kiriya gitaramo ushobora kutajya mu ruhande rwe ariko anyway buriya ikintu iyo kitagenze neza nanone kuvuga ko ikintu kitari kugenda neza nta kosa riba ririmo ariko biterwa n'aho umuntu yanabirebeye none se uvuga ko kitagenze gute niba igiterane cyari gifite intego y'uko abantu baza bakaba baraje abashyitsi abaturage bakaba barabonetse nabo kubwira iryo jambo ry'imana nabo bakaboneka ubwo kuki wabona muri urwo ruhande rw'itagenze neza ok nkanjye nka Prince Robert kurebera muri hangire zombi nk'ijisho ry'umunyamakuru nkareba ibitagenze neza bati iki kintu kubera ko kitagenze niyo mpamvu mba nifuje ko tuganira bati iki kintu hari ibintu bitagenze neza hari umwe mu bana bari bakitabiriye banakegukanye witwa Israel Mbonyi niwe wavuze ati kuba bitagenze neza urumva ko nawe yabonye ko bitagenze neza ubyatewe na Putini nawe nibyo yiyumviraga ubwo se we yari kuvuga ko bitagenze neza gute kandi yarahawe igihembo keretse n'igihembo yarahawe cyari baringa
ariko niba yanze bikunze buriya nuko wambwiye tutari kumwe nawe eh none se yavanga ngo cyagenze ahubwo wakurikirana ayashobora gusanga igihembo kitare namba kurangira wowe rwihishwa cyangwa se behind ariko nafite igihamya ni speculation bivuga ko kirira bihemba shobora ko ari baringa nayo mpamvu budimwe ubwo niyo mpamvu ya ariko ikindi giretse kuri icyo buriya nawe ntakuriye kurebera inyungu ahantu hamwe ubwabyo kuba yahawe igihembo nishaka kibe ari baringa kidafite ibigikurikiye by'amafaranga n'ibicyano batekereza agaciro yahawe gasumba cyane amafaranga ari guhabwa donko no kuba icyo kintu cyabayo nicyo kintu cy'ingenzi ni ukuvuga ngo rero yikompara agaciro k'amafaranga yego yifata amafaranga ngo ayageranye n'agaciro yahawe kuko icyo yahawe gisumba cyane cyo icyo atekereza ati icyo yahawe gisumba cyane icyo atekereza ariko ndahangaha ni ikibazo nkunda kwibaza cyane kikimbera urujijo ubona gospel industry yacu ni iki gituma itaba developing nka secular music mbona secular yacu ituri hejuru cyane paraporo ya gospel ubona nk'ibi bijyanye n'umuziki bipfira hehe nk'umuntu mbona ibintu bijyanye n'umuziki ibintu byose byo muri gospel bipfira mu myumvire gute ya bene yo abantu gospel ntabwo bene yo bayubahisha uvuze gutyo hari umuntu utahita wumva ngo bene yo ntabwo bayubahiye impamvu batayubahisha ni iki iyi munsi ndaguha urugero umuhanzi ashobora gutegura igiterane akavuga ati kwinjira ni bibiri kuri stade yego urimo urabyuka noneho umuntu wese wo muri gospel akavuga ati ubundi biriya ni iby'ubuntu yavuze ngo mwahereye ubuntu namwe mutangire ubundi bakanga kujyayo urimo urabyumva korari yasohora sede atoya ati ahubwo yakazisohoye ikazitangira ubuntu nyine abantu bakaba bafitiye imyumvire bakumva bagira gute rero kuvuga ngo yambura agaciro na bene yo ni ukuvuga ngo twakagombye kuba uyu munsi dufite umuntu w'umumiliyaride wakizwe na gospel w'umuhanzi ku buryo abantu bose biga guhanga kandi bahangira muri gospel kuko impamvu tugira ni iyi ninde muhanzi w'umukire wambwira waririmbiye gospel hano mu rwanda we byagora nawe kuko impamvu mbivuga nawe uretse uwo muntu ufite ako kamodoka yabonye mumubona agendaho kandi burya si bwo bukire hari n'igihe usanga ntabwo ari umukire wabaye saponsa akavuga ati mukozi w'imana ariko oya niba umuntu afite akamodoka ka miliyoni cumi n'ebyiri wenda akaba agenda muri ako kamodoka ka ruzana y'ukuntu bazita ni bwa santa fe cyangwa se hari utumodoka tugezweho reka tuba ariyo ngiyo yumva ari iya miliyoni cumi n'ebyiri cya cumi n'eshanu n'ishaka ya makumyabiri uri kurabyumva akaba ataba mu nzu ya miliyoni mirongo inani cyangwa magana abiri akaba utari wa muntu wagenda mu bwiwe ngo yafashe abantu magana atatu cyangwa magana atanu ngo batangiye mitiweli akaba atari wa muntu wavuga ati ngewe ndi umukire ndumva leta itumije inkingo reka nanjye nibura mfashe ifite miliyoni magana atatu reka nzibahe mugire mugure mugure inkingo yego urumva nta bakire barimo rero muri gospel ariko reka ndetse no muri angire ya uzi ko ibyo no muri pasitorari no mu kiyo usanga nyine nta bapasiteri dufite bari sitorongi usibye wenda bagitwaza na masasu umwe ariko wa mwenda ikibazo kirahagaze nawe ntabwo aragera ku rwego nta mupasiteri dufite w'umukire wavuga ngo ari ku rwego rw'ubukire nka ba joshu bafite ibintu uvuga ati ni ibyago kuko n'utwo bafite dukeya kubera imyumvire y'abakirisito bahora basakuriza bari kubirwanira baba basakuriza ngo baratwibye ngo bagize gute kubera imyumvire yego ni ikibazo rero cy'inyigisho z'abantu gospel bene yo niyo bayambura agaciro ikwiriye kuba ihabwa agaciro abantu bakamenya agaciro bakamenya ko bafata umupasiteri wabo bakamenya ko bafata umuhanzi wayo
tukashigikira abahanzi ku rwego umuntu wese wifuza guhanga ashaka agerageza gushaka kuba umukirisitu ariko turahanga kuri bene nabo ndagira no ku rwego tudebe ngo byahandurwamo bite cyangwa se ibintu byakemurwa bite kuko urumva ko umuzi w'igiti n'abayikora ko bashobora no kuba bafite ikibazo ejo nari ndi gukurikira inkuru y'uwitwa Tasiyeti Tusi n'uwitwa Teosi Babirebe donc ubwabo bari gushwanira cyangwa se mwenda ashaka kubakiraho undi zina cyangwa se ukavuga aba bantu ni gute ubwabo basenya ni yanyigisho ni ukuntu barezwe n'ibirenge byabareze donko ipfundo ryo ryaho bipfira ubona ari hehe abo se shaka kubavuga kuko baracyari mu rugendo yego baba baracyari mu rugendo niba umuntu afashije undi nawe agashaka ko agufasha by'iteka yagucutse ukabigira intambara yego uwo mwanya ubwo twadutakaje umwanya ahantu hatari ngombwa niba se umuntu aguhaye inzu ye yamara kuguha inzu ye ntimwandikiranye ko ayiguhaye burundu ni ngombwa rero none se siwe waririmbye ngo igihe kiragera ngo wahekagwa akigenza none se ndetagiye kumusohorera rero arashaka kugira ngo agumye amuheke by'iteka icyo wenda twavuga tasi icyo yakoze yari ngombwa kugikora yaragikoze kandi agomba agikora mu bushobozi yari afite yego ariko nanone ikibazo twavuga cyabaye nuko yagikoreye utabona uko yakimukoreye kandi buriya iyo n'ubundi abitwara neza ariko umusaba akamwongera akamubwira ati ibyo byose nubwo wampaye wafashije iki yego muri aya mezi twari tuvuganye biragaragara ko ntiyubaka n'ubundi wagize neza agira neza wenda impamvu wenda mbivuze n'udukurikira ashobora kuba yatse ko mwatanye muvuga Rwanda Gospel Stars mukaba mugeze aho ngaho bisa nk'ibishamikiyeho n'ubundi byose ntabwo nyine n'ubundi bahetse gospel ko nabanza kuko na nyiri ubwite turi kuvuga umwe yari arimo ari mu bantu bari bakitabira ariko mbishingira kuki ku nk'umuntu umaze nk'imyaka nk'iyo nzi amaze muri gospel industry n'izina yakoze hano mu gihugu nyeka utondetse abantu icumi nibura mu myaka 20 hano mu Rwanda bazwi yaza yirwaniramo na ba Jimmy Gatete n'abandi ariko kibaza kugeza uyu munsi ameze nk'aho donc ibintu yakoze nta mumaro byamumariye ni cya kibazo cy'abantu bari muri industry batazi agaciro no kubiha agaciro icya mbere hariho nyine ikibazo nakubwiye kiri muri uruganda rwa gospel nuko bene byo ntibaramenya agaciro gakwiriye kugira ngo babigashe ariko iyo umuntu avuze muri bene byo umuntu yakumvamo uburyo butatu hari abagenerwabikorwa babyo bene byo ushatse kuvuga ni iki rero bene byo ni abakirisitu babandi babyumva babandi bavuye muri sekire umukirisitu uwo ari we wese umuntu uvuga ko imana ikwiriye kubaho akwiriye guha agaciro ya ndirimbo ya wa muhanzi cya gikorwa wa muhanzi yagize wa muntu wazamutse b'imana aguha agaciro ya korari yaririmbye guha agaciro wa mupasiteri guha agaciro kumenya ko ibyo bintu ari ibyanyu ariko bikwiriye kubiteza imbere ntabwo kuvuga yesu ari ukumuvuga gusa mu kanwa dukwiriye kumuvuga mu kanwa twarebe tugashyira mu bikorwa uri kubabyumva ni ukuvuga ngo rero ntabwo dukwiriye kandi ntitukwiriye gutekereza yesu nk'ubu buntu impamvu rero imana yatangiye yesu ubuntu ni uko nta kiguzi arega buriya kibaho cyo imana ari kutwara unasesenguye ntabwo buriya yesu yatangiye ubuntu ahubwo abantu bo nibo baboneye ubuntu kuko yesu we hari ikiguzi kitanasanzwe abantu badafite ubushobozi bwo kwishyura ni nka kuno nshobora kwicara sipiri ya kangahe ati rero kuko udafite ubushobozi bwo kujya gushyira imigabane mu irembo ryera kuko ati ngwino dodo ko anyinjiriramo ubushobozi bwo kurijyamo ntabwo mfite ariko rero ubu ngubu nyine arigezemo ni kujera icyo giciro ambonera muri iyo hangere yuko nshobora kuba nabonye igihe ubushobozi bw'icyo giciro ese rero ntabwo mpamya ko yatangiye ubuntu ahubwo cyo kuzatwamuboneye ubuntu ariko uwamutanze
afite igiciro kinarenze ibyo kinarenze kandi yari byo yashakaga agomba kugeraho yes kuko ni waramwatire kubwo nakunze yari mwese kugira ngo uwizera wese atarimbo ni igiciro ni imana nako yingombe kutanga icyo kintu no kuvuga ngo rero kubaha ibintu bya gospel abantu bose baba muri gospel babarizwa ko ari abakristo bakwiriye kubaha ibintu byabo ndetse bakabyubahisha yego bakabirinda urusaku iyo munsi sinzi nyine uretse ko twaba tufite n'abadayimoni baba bagenda batera abantu uzumve abantu bakora iby'isi byo hanze ibitaramo bya sekida cyangwa nta kritike zibisagukaho urimo urabyumva nta n'uvuga ngo byapfuye kubera ko n'ubundi kubera ko baba bazi ko n'ubundi biri bupfe iyo bipfuye biba bipfuye nyine ntawirirwa bivuga kubera ko bazi ko ibyacu biba bigomba kuba byiza byanze bikunze iyo haje makana niho wabivuga niho wabivuga niyo mpamvu rero ikintu cya mbere abantu bakwiriye kumenya ni uguha agaciro gospel n'umuhanzi ariko dukwiriye kwibaza ngo kuki abahanzi nyine baririmbira imana badakira ase bo ntabwo baba bitesha agaciro tukaba tubashakira agaciro kuba bakurikira hari impamvu ebyiri zishobora gutuma badakira impamvu ya mbere ni ukutamenya uko bajera sigisi kuzibyazaho umusaruro donko kujera hiti kujera hiti yawe icya kabiri ni ugufata intego ebyiri ukazitwara muri imwe intego ebyiri ni iyi ni iyo gushaka amafaranga no gushaka kuvuga kirisito byanze bikunze kimwe kirahombera mu kindi n'imana igihumbi ni ukuvuga ngo rero kubera ko batari bamenya kuvuga ngo twebwe tugiye kwamamaza ubutumwa bwiza abatubona babone ibyo tuvuga babone ko ari byo babishyigikire icya gatatu ni ukugera ahantu ugeze ariko utarahakekaga kuzahagera donko kwisanga ahantu utakekaga yuko uzagera kapasite y'ubwenge bwawe niyo mbasha kubigera birakuruta bikakugora kubyaza umusaruro iyo standard uriho niwe uzasanga umuntu yakoze amakosa yarakomeye yabwirije ahantu hose nk'uwo muntu wavugaga ushobora kuba nyine yarabwirije yarakoze akaba ari umuhanzi uzwi n'uyu munsi ugikenewe ariko akaba akiri kuri meza yo gufashwa impamvu rero hari ziri kuri we hari n'izindi zitwa ko ziri ku bafana bafana gusa ibyo uvuga ariko ntibagufane wese bafana akanwa kawe impumeko yawe ariko ntibafane wowe ubwawe ariko ni gute umuntu ushobora kuza ukumva ufite indirimbo zikazenguruka muri sede hose n'utubari bakaba bari kuzigira ariko nyine ugasanga uwo muntu aragenda n'amaguru ni ukuvuga ba bantu bazumva kuki badatekereza bati uyu muntu yadukoreye ibintu ubu aha tugeze turi gushaka guhandura icyo kintu kuko bamugana uribaza umuntu igihugu cyose kiramunsi ndetse n'ibyo afite kirabikeneye kuki bigera ahantu ukabona hajemo ka kantu kitwa towa ko kubona inyungu z'ibyo bintu yakoze kandi muri rusange ubwo ashobora kuba yagiye kubikora ibyo bintu atazi impamvu abikoze cyangwa se bikaba byarisanze biguye ahantu we atatekerezaga nicyo kibazo cya mbere ubundi iyo bamaze kumenya ngo ibintu ufite ndashaka kubiha abantu ariko nyuma y'uko abantu babyakiriye igihe nzasigara ndinde yego nicyo umuntu akwiye gutekereza ndajera ibyo ndimo gute noneho ni ukuvuga ngo ikindi navuga gihita gitakaza ni uko ba bantu iyo amaze kuba azamutse ahita ataka hari sosiyete atakaza ahita atakaza ahita amera nk'uwicutsa agatakaza ababyeyi akumva ntiyanabegera mu magambo make nk'umuntu umuntu udukurikiye natanga nandi uko mbyumvishije hari uburara bubaho bamwita uburara cyangwa se kwiyomora cyangwa akuzi ko icyo kintu nacyo abantu batajya bagitekereza iyo mutuma ngo tuvuge urugero umuntu abaye umuhanzi akoze koseri imwe ebyiri ziciyemo arakunze uhereye uwo munsi agahita ashaka kwanga itorero arimo
cyangwa se nabo yabanaga nawe agahita avuga tero yewe agatangira kutegera byatororo rimure ukore wegiye yo byatororo utakurera ni kugenda utakaza kagaciro kawe ubura ababyeyi ubura bagufasha bya mibare nyine batekerezaga ibyo cyangwa se nako ntago abana yitekerezaga bya bindi wakagombye kuba wagezeho hari wari kukugira inama ngo bikore gutya ibyo byose rero kubera ko wagize birangira nyine nawe ubibuze hanyuma ni byinshi urumva ko ni ibintu byinshi cyane yewe ga n'umuntu kuri iki kiganiro arumva ko harimo inama nyinshi zigiye zitandukanye ni iki wabwira nk'abantu bateguye kiriya gitaramo mu magambo makeya mu magambo make wenda nabanza nkanashimira uwateguye igiterane nyirizina ntabwo nzi ngo ni nde ngese nkamwita Aimable navuga ngo Imana imuhe umugisha kuko yakoze neza gutekereza byonyine ni iby'agaciro nkashimira Aline Gahongayire n'umuhanzi uretse n'ubuhanzi Aline Gahongayire afite umutima wa kimuntu yego ubona ko afite umutima rwose w'ubumuntu umutima ubona ko hari ubumuntu bumurimo abo bose tuvuga ni uko ari abantu bababajwe n'igiterane ukabona ko no kuba hari akatagenze neza we ntiyavuze yuko ari impamvu zabiteye nyine yabonye ko ari satani wari watatse umurinzi hari n'abandi bajoyininze muri kiriya gitaramo nyine bashaka n'ibyo bihembo yego arizo ntego zabyo uwo muntu kubibura ntazabura kugenda yiramata ariko nyine niyo mpamvu nahuriraga nta kintu gito abantu b'abagospel badatera imbere ni ukuvanga intego ebyiri muri imwe kuvanga intego yo gushaka amafaranga no gushaka kwamamaza Imana turi aho turi gushimira tuba tuganira hano nyine ni ukuganira ubu natwe dushyize umusanzu ku kuri gospel industry tuyishyizeho kuko abantu ntibayumva ukundi ahubwo abantu biga kuyishyigikira ubu wamagenwe amafaranga menshi najya afata n'abandi bukubaze uwabaga amafaranga byinshi najya afata nk'uwo muhanzi nyine najya afata ariko njye nakonvesitasiyo cyane bavuga ngo tubeho ko ariko gace mbarizwamo kuko nzi imvune yabo yego nkabwira umuvuga bitewe nkabwira nti rero twebwe iki nzagikora n'iki nzagikora ariko ukorera Imana neza ntubivangemo imitwe we korera Imana neza mubwesikoro we korera Imana neza ubundi bintu uzayihimbaza Imana ku ishuri uzayihimbaza kabisa nzamurira ariko bwiriza Imana kugeza uri izagira ngo ute vuga ubutumwa bwiza ubwiza bwa nyabwo ubwira abantu ko Kristo yabacunguye ari icyo cy'ingenzi ubabwire n'ukuntu bazajya mu ijuru bishaka gutekinika ngo bishaka kuvuza buriya nicyo mubwira abantu bo hanze baturusha uyu munsi niba APR igura umukinnyi igatanga miliyoni 20.5 Rayon Sports ikagura umukinnyi nuza izo zose ama ekipe yose polisi za musanze zikagura abakinnyi zigashora amafaranga uyu munsi tukavuga kuki tutakagombye kuba tuvuga ngo duvita avuga ubutumwa ashaka tumukure mu Burayi ariko aze koko ari mu Imana yarasenze ntashaka tumuha ibyo ashaka ariko aze avuga Imana ikora nayo imirimo n'ibitangaza nidushaka tugira icyo tumuha ubundi muri Fred zose tujye tugiramo abantu nibura aba ari strong kuko njya nkunda kubwira abantu buriya mushumba tuganire tunagara no ku musozo njya nkunda kubwira abantu ubundi abantu bagiramo amakategori agiye atandukanye hari umuntu w'umumaro wo mu mudugudu tanga mu isibo uwo nguwo akaba adongo akaba ari icyamamare cy'isibo bikaba bizwi urukumba hakaba n'umuntu wo mu mumaro wo mu mudugudu yewe no mu kagari no mu murenge ubwo twagiye kugera ku rwego rw'igihugu bo n'abahanuzi hari abahanuzi bo ku rwego rw'igihugu bahanura donko bagwiye guhanura ibintu ingaruka ziza muri neza rero jyewe sindaya yari abungira ngo ibyo tuvuga bose tubatuziranye yego ariko uzarebe umuntu aratanga icya cumi agatanga amaturo yamara kuyatanga agasohoka asakuza kandi ayo bahaye abapfumu turinda tubasengera badashaka no kuvuga ko baha amafaranga bahaye abapfumu urimo urabyumva akumva umupfumu akamubikira ibanga ariko Imana akayimenera ibanga urimo urabyumva noneho ni ukuvuga abantu ntibaraguka ngo basobanukirwe tuvuge urugero niba ugiye mu mupira
nze abantu baje babarokore ukamera gutanga ibihumbi 20 kugira ngo uje muri VIP ucane na mariki muri VIP ariko bakubwira ati tanga ibihumbi 20 ushigikire wende muhanzi aha ushigikire se korale cyangwa se umuhamagara umuntu ati ngwe nzenge atanga ufite umuntu urwaye mu pasteur yego ukumva ukavuga ati abantu baka amafaranga bya buri munsi bakemeza kandi ayo batanga ipfa busa asaba muganire yo sport kuyo yatse 20 yambabona yabaye baratanga baratanga na utayatanga na utayatanga na utayatanga kubera igikorwa nyine bagiye gukora bakize ariko twemwe ntituramenya guha agaciro ibintu byacu bivuga butumwa byacu dukwiriye kuri agaciro ndetse tukarikuza tukarishoramo ubwenge amafaranga umwuka wera akabiherekeza yego ariko kugira kubera nk'ubu tuvuga urugero uyu nombo ye ntibyakunda nko mu mujyi waraho mu mujyi hose guturuka ku ntuza ya mbere ikabacuruza nk'abarokore uri kurabyumva yego kugenda hose akaba ari abarokore bacuruza baba basengera mu matorero atandukanye ariko ari abarokore tukagenda tukagira nyabugogo uri kurabyumva yego noneho tukagera naho abakristo bahinduka ntabwo twebwe twakora tubwira baragwa ngo rwayo uretse gufunga ruzi ubwo yakwibuka isoko ryabura igahita igenda azi ko ntabwo twakongera kuyibona ntabwo twakongera kuvuga ngo inzoga ngo iki uri muri byo nta nubwo wavuga ngo umwana bazamutera inda abantu bose baba bakijijwe ubwo ariko tubishoyemo imbaraga tukagira n'ayo mafaranga ariko reka mubwire ubu uyu munsi ubu dufasha ngo tukavuga ngo uyu muhanda wa neza wa Kibuye cyangwa se udufashe Nyabugogo turagiye tugeze cyangwa yego abarokore tukawushyiramo tukavuga ngo tuzawuharura na leta yatwubaha urimo uyumva ko bati ibirayi n'igikorwa itorero rya adeperi dufite abaturage bangana na 2,000,000 kigali gatuna tugiye kuyagura ni iyacu tuzayagura ni tujya kuba bayita adeperi adeperi rodi urumva na zayini tempo nayo igafata undi muhanda ujya bugesera zayini tempo dufashe bugesera niba turi umuntu wese utwaye imodoka bati ni muri zayini rodi natwe akagenda na resitoresheni igafata indi turi igafata kireho rodi ikagira inoze ikazenguruka zandaga hose bagakora imihanda none itorero rikagenda rikagira ibitaro bya bindi by'ikirenga urimo urabyumva amatara akagenda akagira ibitaro ibintu byose tukagira none amasitade yacu ari ku rwego ruri hejuru ntitunavuge ngo wenda ngo ntihagire umuntu ukina n'imipira ngo cyangwa ibiki hagari nta kintu bitwaye hakamo ibintu byose ariko nibura bajya bareba bakubita ijisho bareba bakabona n'icyapa cy'itorero bakabona harimo umusaraba bakavuga ati mbere rero ko muri sitade amabwiriza ahari ni uko tugiye gusenga nako iyo tugiye gukina turirimba indirimbo yubahiriza igihugu twamara kuri iyi mirimo yubahiriza igihugu tukakira wenda worship team y'igihugu kumva cyangwa tukavuga tuti dushyiramo ijambo ry'iminota 5 cyangwa 7 abantu bagihagaze yego urimo urabyumva ijambo rikavugwa rikananyura no mu rurimi rw'ikifaransa n'icyongereza gutyo byose ku buryo ikoranabuhanga rirabizana abantu bahagaze buzuye muri sitade abantu havamo abaratumiza ijambo twebwe dukwiriye gusenga imana ikaduha uburyo tugatangatanga ako se turi aha tugana no ku musozi dusoza kuki iyo umuntu avuze igitekerezo nk'iki ngiki ni imidimasiyo yo kutabyumvira hari umwe mu bapasiteri bagenzi bawe muri serivisi baba bati muzane amaturo kuko dukora umurimo bamuteye amabuye amezi abiri yose n'ubu hari abakimutera amabuye ariko ashobora kuba ari imvugo hari yavuze abantu batari kumva rero reka mushimire kuba wemeye kutuganiriza kandi twungukiye mu byinshi mbe munange uri kukuganiriza bibiri yaravuze ngo umuntu wigisha n'uwigishwa bagabane nange hari ibintu byinshi nkuyemo kandi hari n'ibintu mbonye ubu ngubu umuntu wakurikiye ikiganiro cyane cyane nk'ubu ngize nk'amahirwe abahanzi
bakagikurikirana bakumva ko hari nibyo bakwiye kugusora tugushimire rero kuba bemeye kubana natwe ndetse n'umuntu wadukurikiye nawe reka tumushimire n'ubundi umuntu usoza ikiganiro turashimira nyine bari abambonye turashimira bayongwe ntabwo twasoza tutavuze kuri yo yongwe yakoze ikintu cyiza nicyo bita rero ishyaka ry'umurimo yego yanze ku Imana iseba afata ubutunzi ugahita abutanga kandi butari bugaruke ubundi hari ikintu umuntu akora hari ikintu umuntu akora yamushyigikira kirangotera ebyiri kabisa rero ni ukuvuga ngo rero abantu bakwiriye kubyigira ufite amafaranga yamarisha umumaro wo kugira icyo amarira abandi yego ya murakoze cyane turagushimiye rero n'abantu badukurikiranye bose turabashimiye ibiganiro by'iwacu n'akagaruka hano ku irembo ryera tujya tuza tuganire tuvuge byinshi bigiye bitandukanye navuga ngo nanjye ndiyakiriye reka dusoze niyakiriye ariko tuzaba tubana uko bije n'uko bukeye imana ibahe umugisha mana turagushimiye kubwo kugira neza kwawe imbaraga zawe zigumize zibane natwe umwuka wera agenda ku buzima bwacu na buri wese wumvise iki kiganiro acyungukiremo ibintu byinshi kandi byiza umuhishurire umuhiyerekwa ridasanzwe abone amahoro kandi yuzuye mu izina rya Yesu amen.